Hello guys, nizere yuko mumeze neza. Ubonono twagarutse mu mihanda ya Kigali. Mabuje uyu munsi nambwiye nti rero usohoke gake gake ya tugende gake gake ya nubwo utarakira neza ari kureba ikirere. Muna marameza abiri munza adasohoka arya yarabaye anga. Nta no kwezi kuri mu bimwe bitatu. Oya mbere yaho. Mbere. Nese wahagaritse kujya ku kazi rya. Ubwo ni ukwezi. Ni utava mu nzu. Urumva se kitari igihe kinini. Twasohokanye rero na Gianna. Haryo twababwiye amazina. Ubu ngubu turi gutembera gake gake. Umunsi ni wo munsi wa mbere. Haryo twarababwiye yuko umwana wacu yitwa Gianna. Koga wacu yitwa Gianna. Ubu ngubu ni papa Gianna na mama Gianna. Se uba wumva bimeze bite ku kwita mama Gianna? Uyu munsi ni wo munsi wa mbere twamusohoye mu nzu. Kuva yavuka ni nawo munsi wa mbere mama we yasohotse mu nzu. Ariko agatege nako. Nigeze mubwira ko nani? Riti muri kugenderaho se sindi kuyibona. Aha. Agatege. Nsanzwe ngenderaho. Agatege ntako rwose. Yana nsanzwe ngenderaho n'ubundi. Ariko ndabona warabaye nzo buri kuyibona muri no video. Yana si maze gihe nyirirwa mu nzu rimwe. Ukwezi kose udasohoka mu nzu. Ni nazuba rya izi sigari ngi. Ni atari wa. Yoro mwe giye na ku kazuba nanjye mbandi kugiye kuprofitira. Nibwo mumeze mute nizere yuko namwe mumeze neza uyu munsi n'isabukuru yanjye y'amavuko. Thank you. Itariki 10 z'ukwa 9 nibwo navutse. Navutse imvura igwa. Navutse imvura igwa. Nujuje imyaka 30 ngubu navuye mu cyiciro cy'abantu cy'aba 20s. Ninjiye mu ba 30s mu rutatu. Nashaje. Ariko ikirenze kuri ibyo ni uko imyaka nashakaga kuyuzuza ndi umugabo batse ufite umuryango. None Imana yarabinkoreye namwe murabibona muri ino video. N'umugore wanjye n'umwana wanjye. Ibyishimo ni byose. Uyu munsi rwose njyewe ndishimye cyane. Imana yankoreye ibikomeye nanjye ndishimye. Yuzi mu papa w'umusirimu ngo bahekera abana ngirongo kunda. Ngo ubu kandi ngo sinamukoraho. Bitwaye iki? No, this is in Jawaki, good young one. You come here, come over, you may come on go. Scoy, Messrs. I am Zajan, come here, come on. I can go, can you command the aunt? I guess you got three witonze gatoya isakuza. Guys, sinzi umuntu wababeshye yuko ntari kwakira impano ariko ndi kuzakira gatanu kuri gatanu. Zanversaire sinzi umuntu wababeshye ndabona batari kuzinyoherereza. Muzohereze ndi kuzakira rwose aho mwazicisha hose. Nimero yanjye iracyari yahindi sinahinduye yahindi muze utayifite nawe yambwire nyimuhe rwose Imana ndi kuzakira rwose zingereho. Nageze kuri esikariye ya gatatu murumva mwebwe byoroshye. Imyaka mfite uzayigira ryari? Imyaka itanu iri imbere. Mu cyumweru kimwe turaba turi gufeta anniversaire yawe kuri 16 azaba ari isabukuru yawe. Tuvuka mu cyumweru kimwe abantu ntabwo bari babizi. Ayo nguko rero muhango munyoherereze izanjye mwongeyeho ni za Kevin nawe si ke ni nako za mama Gianna. Asu nzabimenyerara sinzongere za mama Gianna. Muzohereze icyarimwe n'abafite anniversaire ku wa gatandatu mu cyumweru gitaha
abantu banatubwira uko bameze atwe tumeze neza umukobwa ari gukura vuba araza kuvuga vuba araza kuvuga vuba nawe azabaganirize ababwira uburyo gahunda ziba zifashe na mama we ndabona ari kugenda amera neza amaze iminsi yarahezemo karungu karungu yashize ibyo bintu uri kunywa ni ibiki n'umuti w'iki se rwayinkorora se rwayinkorora nawamenya no kwirinda okay ngaho usuhuza abantu sinabasuhuje babwire gira ikintu babwira kuri uyu munsi isabukuru yanjye sawe unavuga ko isabukuru yawe biri bumvore ariko kuri uyu munsi ngiye ndishimye meze nk'umuntu uvuye muri gereza ubu uri kubona ibintu byose ari bishya ndi kubona imihanda wagira ngo ni ubwa mbere nkibonye musenge ntibangonge sinyimenyere ariko byo wari umaze igihe kinini udasohoka eshanu bwa mbere mu buzima bwanjye namara nuko nyine meze neza ntari numva uko rero ibintu ari amahoro mukomeze mugire icyumweru cyiza mugire n'intangiriro z'icyumweru nziza izo mpano ndazitegereje anniversaire imara icyumweru imara ukwezi aha numva igihe cy'igihari sawa mugire ibihe byiza rero